ukwezi kwa karindwi ni ukwezi gufite icyo gusobanura mu mateka avuga ku bwigenge bw'u rwanda ubwo igihugu cy'uburigi kiba kimaze kwemeza ko kitagikoroneza u rwanda rubonye ubwigenge ibyo rero nako ku kindi gihugu cy'uburundi byagenze maze koko nacyo kibona ubwigenge muri uku kwezi kwa karindwi ikinyamakurigihe doti komu umunyandiko yayo ifite umutwe ugira uti mpamvu u rwanda ni byanze bwanze kuva igihugu kimwe habura iminsi ngo byigenge kikaba cyarabigarutseho tukaba tugiye twifashisha mu kubagezaho uko byagenze iyo iyo ni incinzitivi gine twir mbaha ikaze muri iki kiganiro ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya uba umaze muri telefone mwese muvuga mufite yawe makuru da reka mbabwire ntimufite interineti nimusure insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi nimuha kandi mudakoze sabusikarayibi kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho insinzi TV isoko y'inkuru zicukunguye zica impuhwa kuwa makumyabiri n'umunani kamwe mu mwaka w'ibihumbi kimwe na mirongo itandatu na kabiri bidasabirwaho inteko rusange runiyemeje ko u rwanda n'uburundi bihabwa ubwigenge bwuzuye bitarenze tariki ya mbere nyakanga uwo mwaka ubwo ingabo z'ubu buri gihe zigataha ni nyuma y'ibiganiro byari bimaze ameze neza byanatumye roni ishyiraho komisiyo idasanzwe yagombaga igombaga kwiga ku hazaza h'u rwanda n'uburundi ibihugu rukumbi byari bisigaye ku mugabane Afurika bifatwa nk'indagizo za roni ubwo hirya no hino muri zo gusaba ubwigenge. mu rwanda ni urundi naho ayo majwi yari amaze iminsi yumvikana ndetse yanateye imvururu nk'aho mu rwanda ibihumbi by'abatutsi byari bimaze guhunga kubera ubugizi bwana bwatewe n'amashyaka harimo poromo ya rwara ikayibanda ndetse na poroso magiteri joseph habyarimana guhera mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itanu n'icyenda nyuma y'itanga ry'umwami mutara wa gatatu rudahigwa u rwanda rwinjiye mu mvururu zishingiye ku moko abatutsi hirya no hino baricwa abandi baramenyeshwa poromo tuyari ishyigikiwe n'ababirigi yageza aho mu mwaka umwami ibuza umwami kigero wa gatanu ndahindurwe kugaruka mu gihugu bishimangirwa mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu na rimwe ubwo hemezwaga ko u rwanda rubaye repubulika ubwo mbonye umutwa dominike akayibera perezida w'inziba cyuho kuvuga muri ronyi hahoraga ibirego by'abanyarwanda ishyaka inari ryari rishyigikiwe na benshi bakundaga umwami ibyintu birugize bwa nabi bwibasiye abatutsi mu gihugu no guhezwa mu miyoborere mishya y'igihugu ndetse no kuba umwami kigero atari mu gihugu kuwa makumyabiri na gatatu gashyira ntare mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu na kabiri nibwo inteko rusange yaroni yagenwe komisiyo idasanzwe igombaga kwiga ku hazaza h'u rwanda n’u Burundi nyuma yo kugera muri ibyo bihugu bakareba uko bihagaze n'icyo yaroni yakora kugira ngo bigere ku bwigenge komisiyo idasanzwe igizwe na madamu angie burukisi wakomokaga muri liberiya irinete jaride wo muri hayiti majidi rahine wo muri irani deyirudisidi baba wa maloques ndetse na irinete gasuwatogo mu nshingano yari yahaye iyo komisiyo hari harimo guhuza impande zitavuga rumwe muri ibyo bihugu gushyiraho uburyo bwo gucyura impunzi kureba uburyo ibihugu byubahiriza uburenganzira bwa muntu n'ubwo kwisanzura n'ubushobozi bwabyo mu kwirindira umutekano ni umukoro iyo komisiyo yahawe kugeza ku itariki yabu maka na kabiri ikaba yatanze raporo ku nteko rusange mu nshingano z'ibanze kandi iyo komisiyo yari yahawe kwari uguhuza ubutegetsi bw'u rwanda n'uburundi bigafata umwanzuro w'uburyo igihugu kimwe aho guhabwa ubwigenge ari ibihugu bibiri bito muri ro ni ibihugu byagaragaje ko gutandukana k'u u rwanda n'uburundi bidakwiriye kandi ari ibihugu bikennye kutagira abayobozi b'inzobere abasirikare n'abapolisi babyo bwite ku buryo gutatanya imbaraga byari kuba ikibazo gikomeye nubwo buri gihugu cyari gifite uko kibibona uburenganzira bwo gufata umwanzuro bwari mu mabokoy'urwanda 'uburundi ari yo mpamu uaya Addis Ababa muri Ethiopia ubwo kwihuza hakaa igihugu kimwe muri iyo nama bks yavuze ko ari inyungu z'ibihugu byombi kwihuzaho gutatanya imbaraga abigarukaho yaragize ati hagaragajwe kenshi inyungu zirimo kwihuza kwibihugu bihugu haba mu bukungu imiyoborere n'ibindi kandi namwe muza akamaro kabyo ikibazo gikomeye gihari ubu ni inzira y'uzacamo ngo kwihuza gushoboke komisiyo yaje hano ngo ibafashe kwitegura kubona ubwigenge kandi twize ko muzakora ibishoboka byose ngo bigerweho byihuse kuri benshi mu bagize roni bumvuga ko u rwanda n’u n'uburundi ari ibihugu bito bifite ururimi rujya gusa imico y'abaturage isa ndetse n'amoko asa bizoroshya kwihuza kwabyo komisiyo ya burokosa yari yatanze igitekerezo cy'uko u rwanda n'uburundi bihurizwa hamwe nk'igihugu kimwe bigahabwa ubwigenge byitwa leta zunze umwe z'u rwanda n'uburundi united states of rwanda and burundi itsinda ry'u rwanda ryari rihagarariwe na gariwari kayibanda mu gihe itsinda ry'uburundi ryari rihagarariwe na minisitiri w'intebe muhirwa andre mu biganiro byamaze iminsi icumi mu murwa mukuru wa etiopiya umwanzuro wavuyemo wavugaga ko ibihugu byombi byanze igihugu kimwe gifite imitegekerimwe itangazo rigenewe abanyamakuru ibirobya roni byasohoye ku itariki 2mata mu mwaka kabiri ryaragiraga riti intumwa z'ibihugu byombi zatewe twatse igitekerezo cyo kugira ingabo zimwe na politiki imwe gusa byemera guhuriza hamwe ibijyanye n'ubukungu bwabyo bombi babisinyiye mu bijyanye n'ubukungu ibihugu byombi byemeje ko ubukungu bwabyo bukomeza kugenzurwa n'abanki nkuru y'u rwanda n'uburundi bank demissio d rwanda ed burundi brb iyi banki yashinzwe tariki 2 kamena mu mwaka w96 ikaba yariifite icyicaro ibijumbo rikagira n'ishami kigali i nyuma yuko kongo ibonye ubwigenge ubwo imikorere yayo gatandukana n'ibihugu byari bikiri mu maboko y'ububirigi mbere ubukungu bw'ibyo bihugu byagengwaga nabanki ya kongo bii mu nshingano zabanki hari harimo gucunga politiki y'ifaranga ry'u rwanda n'uburundi kugenzura ibijyanye nivunjisha n'amadovize aturutse hanze gutanga no gukurikirana iitango ry'ibyangombwa by'injira mu gihugu kugenzura banki zigenga no gutanga ubujyanama mu by'imari ku bihugu bigize gutanga inguzanyo kuri guverinoma n'ibindi mu nama muaadisabeb kauwanda gushyiraho auta ie gushyiraho ikigo kimwe gishinzwe kawa gushyiraho ikigo gihuriweho gishinzwe serivisi z'ubushakashatsi n'ubumenyi ibihugu byombi byemewe ishyirwaho ry'itsinda rihuriweho rigomba kwiga ku nyungu n'igihombo cyo kugira ubuyobozi bumwe itumanaho rimwe serivisi z'indege zimwe ibigo by'amazi n'amashanyarazi bimwe ntabwo mu myanzuro afatiwe muri iyo nama hagaragajwe ingingo zatanzwe haba ku ruhande rw'u rwanda cyangwa se Burundi zatumye ibanga kuba igihugu kimwe icyo akora ku itariki cumi na gatatu kamena muri uwo mwaka habura iminsi cumi n'irindwi ngo ibihugu byombi bibone ubwigenge minisitiri w'intebe w'urundi muhirweho yavuze ko kwihuza n'u rwanda ari byiza ariko ko bazabyigaho nyuma bamaze guhabwa ubwigenge kimwe mu byatumye u rwanda n'uburundi byanga ukwihuza mu bya politiki nk'iyo ariko itabimuzeho kuva ku binyobwira igicurasi mu mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itandatu na kabiri yatangaje ko hari uburyo imiyoborere yabyo itandukanye u rwanda rwarirwara amaze kwigaragaza nka repubulika iyobowe na perezida mu gihe Burundi bwari bukiri ubwami ikindi kibazo kinakomeye Burundi bwari buyobowe n'abatutsi mu gihe u Rwanda bari bari ku butegetsi. kayibanda n'ishyaka rye bavuga ko badashaka ubwami kuko bukandamiza abaturage byumvikane ko batari kwemera ko bayoborwa n'ubwami byongeye bw'abatutsi bafataga nk'abanzi byari kandi ibihugu guhuza ingabo izi zi batu tuksema batu tuksema burundi ziganjemo abatutsi mu gihe rwanda zari zigizwe n'abahutu kandi ari amoko yari amaze iminsi areba na yingwe rwanda n'u burundi kandi byasaga n'ibireba na yingwe kuko benshi mu batutsi bari bamaze igihe bahunze u rwanda bari barakiriwe n'uburundi urwanda u rwikanga ibitero byabo bivuye burundi ku itariki ya mbere nyakanga mu mwaka w'igihumbi magana itandatu na kabiri ubwigenge bwaratanzwe urwanda ruba igihugu kwacyo n'uburundi kwacyo ibyo kwihuza bisa n'ibyarangirira kuko yabanki belbe bari bashinze batangiye kwishwaniramo bikarangira isemwe mu mwaka w'i1964 ahanonsoreje iki kiganiro mbibutsa ko mu kukibagezaho nifashishije inyandiko y'kinyamakuru j com anditw tarikiyabermuno ku kwezi kwa nyakanga mu mwaka 2022 Ariko uko biri kose nubwo binganya imbaraga imbaraga zagaragariraga ahantu habiri ni uko nta burundu bwigeze bufata u rwanda nta n'u Rwanda rwigeze rufata uburundu ariko u rwanda rwigeze kwica benshi mu bamwe b'uburundi hari nk'igihe mu gihumbi magana atandatu mirongo irindwi na gatanu magana atandatu mirongo icyenda na gatanu ku ngoma y'umwami witwa agakiri marujugira ibihugu bine byateye u rwanda harimo mu burundi ubugesera ndorwa n'igisaka icyo gihe umwami w'uburundi yaguye ya muri ibyo bitero nubwo urwanda rutafasha uburundi ariko Rwanda rwatsinze uburundi basubira iwabo kuko icyo bari bagamije bari baje kugirango bahanagure urwanda muri aka karere kuko bisize hamwe ari ibihugu bine bat urwanda turuhanagure ubutaka bwarwo tubugabagabane bagabane noneho uburundi buraza burarwana urwanda rutsinda uburundi bugesera n'igisaka ndorwa yo bahita banayihanagura bayomeka ku rwanda ariko abami n'uburundi bugesara n'igisaka baguye muri ibyo bitero n'ubwo batigaruriwe ariko baguyemo nta mwanya w'u rwanda waguyemo icyo nshaka kugaragaza ntabwo twavuga ngo nta n'umwe wigeze atsunda undi kuko ntibibamo n'ubwo u rwanda rutafashe ubundi cyangwa ngo urundi rufate u rwanda ariko u rwanda rwagiye rwicamo abakomeye babo barimo n'abami babo ariko mu burundi nta mwami w’u rwanda rwigeze rwica ntawu hari aho rero tugomba guhamya ngo u rwanda rwarushaga iki imbaraga Burundi wenda muri politiki yarwo reka wenda tuyihamye gutya iyo amateka y'ibitero byo kwagura u rwanda akomeza nkeka ko n'uburundi tuba twaragufasha kuko amateka cyangwa nabwo baba baradufasha u rwanda ruratera ntiruterwa ayo mateka nta u rwanda filozofi yawo ni ubutarushwa n'ubutanishwa byanga n'igihe ushobora kubivugukanishwa ntuguteze nka hehe rero ujya guhiga n'impeshyi abaza ibigega gaciye mu myaka magana atanu mirongo inani n'itatu u rwanda rwamaze ruri mu biteru n'ikiyo gihugu kigeze gitsinda u rwanda umunyamerika atibageze mu ntambara yo mu mazi ashobora no kumara ukwezi aryamye mu mazi atuburuka batibagaho rwose ntiwamukira bakongera mu murusiya ati tekinike yawe w'ubutasi mu rugamba ati yongera kwicika kujegeza ndashaka kumva hagati burundu n'u rwanda utu tekinike twari turi bamwe barushaga abandi niba utatuzi reka icya mbere abanyarwanda bari bazi kunyaruka kwiruka kuko itorero u rwanda rwagiraga ryatuzwa ibi byose burundu ntibarugiraga mbere na mbere mbega wenda mu mvugo yahuranyije mu rwanda bagiraga isuri rya gisirikare burya buri gihugu cyo mu mateka y'u rwanda cyagiraga uturere ariko ibihugu byagiraga uturere ni ibihugu binini mu bihugu butoya bwo ntibagiraga uturere ahubwo bwagiraga imirenge ni uko ngo icyo nshaka kuvuga ubuganza ni akarere kabarirwaga mu gihugu cy'igisaka igisaka cyari gifite uturere dutandatu hari icyitwaga ubuganza bwepfo bwabaga i rwamagana ubuganza bwa ruguru muri gatsibo y'uburengerazuba ubuganza bw'urasirazuba muri kayonza hakaza icyo bitaga gihunya gihunya ni muri gihunya ni hafi zegera za kirehe hakaza migongo hariya muri ngoma na mirenge muri ngoma y'uburengerazuba hariya za gashanda za saa kihariye wumva yuko rero ubuganza n'ubwo mu kinyarwanda bivuga ngo ni ubwami buganje ariko ko ari akarere k'ingoma y'igisaka hano hari igihugu cy'ubwana cyambwe hashobora kuba haratuye abami baho ariko uwo nzi wa nyuma witwaga nk'ubayanyabakonjo yatuye hariya i remera hariya hari sale motoro buriya hariya hari sale motoro na gare y'iremera na sitasiyo hariya mu giporoso ndetse no kuri iriya hoteli iri hepfo hariya zose harya hari urugo rw'umwami witwaga nk'ubayanyabakunjo ariko inzu y'irembo rye rikaba hariya muri sali motoro muri feruje hariya hari ikivumu gikomeye kibatajya barimbura muri make ntabwo ahubwo azatwibutse adusobanure neza umwami watuye hariya muri komveshoni tungeye kubasuhuza amwe bw'iminsi mukundi biganiro bya TV byubakiye ku mateka n'umuco wacu umuco dusangiye ukaturanga maze ururimi rwacu rukaduhuza ikaze mu kiganiro cya none kigiye kuyibanda ku bisubizo tugiye gusubizwa na nsanzabera hanyuma bisubiza ibibazo byinshi cyane mwamubajije mu biganiro yagiye atanga mu minsi ishize singinga imwe iratunyuza gusa ni ibyo bibazo byinshi bigiye kutujyana mu bisubizo byinshi hanyuma by'ibyo twibaza mu muco wacu n'amateka by'umwihariko akabidusubiza ikaze nsazabera nanjye mbahaye ikaze muri uyu mugoroba ni n'isaha moya i kigali mu rwanda saha tumenyereye yo gutaramana u rwanda mu mateka n'umuco warwo ese nawe ko tuguha ikaze waba witabiriye iki gitaramo ni umwanya mwiza wo gusobanukirwa ibya na nta njya hehe ku mateka y'u rwanda imitabihe kurwana inkundura kuri akurambere bahanze u rwanda rugahamya igitinyiro n'icyubahiro mu mahanga akizengurutse dore intango twayiteretse buri muntu wese azana umuseke ashingemo asoma ubundi yivunure ndoze kwacu rura rubanda maze twese twijute amateka y'igihugu cyacu tubashe kugena ahazaza harwo tubashe guha umurage abazadukomokaho wuje ubwiza amuhorasuma n'ubukungunziragihombo umurage w’u rwanda n'ubutarushwa n'ubutanishwa muri kumwe n'umusizi nsanzabera jean dodire intiti itekereze ingoma ngaho rero muhawe ikaze reka dutaramane murakoze cyane tugiye guhera ku kibazo ariko ntarajya ku bibazo byanditswe reka mpere ku cyansi iyo uvuze ngo dutaramane u rwanda hari igihe njye numva cyane cyane ababyeyi nibo bakunda kubivuga ngo areka naho kuriya ntaramanate aho agiye hose ntaramanate ntaramanate gutaramanarwanda biri muri sanse nziza cyangwa ni sanse pozitifu kuko iyo uvuze ngo ni Rwanda ni ukuvuga ngo aho ugiye hose ubuvuga ibyiza bya rwo buriya abantu bavuga ngo aho ugiye hose untaramanate untaramanate nba wabivuga mu mvugutariyo kuko umuntu utaramye aba yishimye kandi abataramye ibyiza ririmba yishimye naho uriya uvuga ngo nk'umuntarama n'umuntarama wenda buriya baba babwira yuko bagenda bamuvuga bamusebye rero urumva ko babivuga muri sanse iri negatifu ariko gutarama ubundi igisobanuro nyacyo cyo gutarama ni ukwishima ukabigaragarisha amaranga mutima yawe ari mu buvanganzu butandukanye imbyino wazunguza umutwe wakuma amashyi wacinya kadiho wakayura imikaya ukavuga uti ndataramye kuko nishimye ariko burya bavuga nhougendase uniuga mumv itariyo kuko rwanda ibyiza byarwo n'amateka yarwo kuko rufite amavugwa ndetse n'amarorwa uyu munsi rero niyo mpamvu mpamahagarariye abantu ni muze dutaramane u rwanda aba ari rwo duheraho turuvuga ibyiza turuvuga ibigwi agatsinda u rwanda asa ahantu u rwanda ni ukuntu ni ukwaguka mu mitekerereze waba uri muri amerika ushobora kubura aho uri ari mu rwanda waba uri muri dani aho uri no mu rwanda za cokosorovakia aho uri no mu rwanda za brezil aho uri no mu rwanda icy'ingenzi ni kimwe uzagira u rwanda rukugendamo n'u rwanda tugendana nuko ikaze muri iki gitaramo ikibazo cya mbere cy'uwitwa rutari rone worudi ati none niba muvuga yuko iby'ububuto n’ubututsi byageze mu burundi mu gihumbi kimwe cyenda mirongo itatu na kabiri none abatuye burundu imbere bitwaga gute, niba nibuka neza abanyarwanda n'abarundi bagiye bagirana amakimbirane ariko mu ntambara abarwanya rimwe abanyarwanda baratsindwa ubundi abarundi baga e mu ntambara abarwanya ubundi abarundi rimwe baratsinda indi nshuro abanyarwanda baratsinda biza kugira ubwo bagirana amasezerano yo kudaterana kuko banganyaga ingufu none se nsanzabera hari icyo wabitubwiraho ikindi kibazo cya mbere ku kiganiro watanze yeah. cyitwa ngo sinze amateka y'u rwanda ahubwo navutse nyazi reka icyambere cyo ngisubize iyo bavuze ngo umuntu wese uzajya utanga ibisubizo biri kontre cyangwa bivuguruza ikiganiro nabahaye ajye avuga imyaka n'igihe byabereye kuvuga ngo urwanda rwatsinze rgu uburundi oya ikibazo cyambere yavuze ya ngo mm. niba iby’ubuhutu n'ubututsi byarageze burundu mu gihumbi magana cyenda mirongo itatu na kabiri aho wenyine nibyo cyangwa se wowe ntibwo byagezeyo kuko icya mbere cyo filozofi y’ubuhutu butwa n'ubututsi mbere na mbere ikintu agomba kwemera ni iki ariko icyo ngicyo yacyemereye arangije aravuga ngo ese mbere yaho abari bahari bitwaga abaki ye si nicyo ngicyo kumusubiza rero n'ubundi mbere y'uko abanyarwanda baba abahuto batwa n'abatutsi

no kudakora biriya ubundi ahanini nicyo bareba filozofi y'ubututwo n'ubututsi ni intambwe yagiye igerwaho bitewe n'aho igihugu cyifuza kuva n'aho cyifuza kugera rero ni uko ngo niba ari iby'u rwanda ni u rwanda rwabifasha rubigira ubyarwo ntabwo rwigeze rujya mu mibembe uburundi ngo nawe wabikoreshe kuko nta mateka tugaragariza yuko abami Burundi babaye yo bantare ba mwezi bigeze bazana filozofi butwe n'ubututsi ngo baitoza abarundi nta matega bitwigisha ariko aho bakoroni baziye bbabirigi bakoroniza urwanda n'uburundi kukouga daurundi rwanda byatumye bavuga bati ubwo turemye systeme y'ubutu y'ubuhtbutwa n'ubututsi mu rwanda reka tuyishyire no mu Burundi cyangwa ubwo tuvuguruye burundiukurema tuka... oe se baravuguruye ko bayobeje bazanye ubututsi bw'amazuru atavamo ibimyira n'uburebure butamanura imvura muri make bazanye ubututsi buri fizike bugaragarira amaso nyamara ubututsi bwa kimironko bwari filozofike butagaragara bugaragara mu myemerere mu mitekerereze no mu migenzereze wumva rero yuko bo baremye ibihabanye n’iby’abanyarwanda twari dufite aho niho namwereka yuko abarundi iby'ubuhutu n'ubututsi babifatiye rimwe n'igihe abanyarwanda babihabwaga nk'ubwoko ariko filozofi yabyo yakiri marugwe mu gihumbi magana atatu mirongo ine na gatanu ntabwo Burundi yari ihari niba hari umunyamateka uzi iby’i Burundi mbere gatoya y'uwo mwaka w'igihumbi magana cyenda mirongo itatu na kabiri akaba azi neza ko Burundi habaga iby'ubuhutu n'ubututsi n'ubutwa azatwandikira ariko icyo nakongeraho ngaho hari abarundi hari abahuta batwa n'abatutsi bagiye bahungira nk'iburundi ariko bitakwiriye igihugu cyose kbihame ntabo byigeze biihame ngo bijye muri potiko munyarwanda gahindho oku humbi na magana inanibauundnu baubira koari umutwaagieagasozi akagaturayo ashooakuaagasozi undi yatuyeyo nyuma bavuga ngo nakabatwa na mm. nibyo nshaka kuvuga mm. ukabona wenda nkazugang hatuye hatu abatutsi ariko filosofie y'ubututwa n'ubututsi mu rwanda yinjiye no muri politiki no mu Burundi bishoboka ko bari bahari ariko batari muri politiki y'igihugu ari umusozi w'abavuye mu rwanda bagiye bakitirirwa byasobanuwe ari uko amateka ariuko ababirigiamaze yeah. kubishyira mu ndangamuntu bakabigira uko babishaka yeah. kukumva wiji, iji, nuko, nuko. Mm. Mm. ko byari bigiye muri politike y'igihugu n'ubundi ikiazyakabiriiuko yavuze ati ese ko mu ntambara z'uburundi n'u rwanda hariaho bavuga ko bamwe batsindaga mm. n'abandi bagatsinda bigerano ku masezerano yo kudaterana mm. uko banganyaga ingufu byari miswi oya ariko uko bigaragara ubundi ukuntu bimeze u rwanda n’u Burundi byari ibihugu bihinganya imbaraga ariko uko biri kose nubwo binganya imbaraga imbaraga zagaragariraga ahantu habiri ni uko nta burundi bwigeze bufata u rwanda nta n’u Rwanda rwigeze rufata Burundi ariko u rwanda rwigeze kwica benshi mu b’u Burundi hari nk'igihe mu gihumbi magana atandatu mirongo irindwi na gatanu magana atandatu mirongo icyenda na gatanu ku ngoma y'umwami witwa gakirimaru ruzugira ibihugu bine byateye u rwanda harimo uburundi ubugesera ndorwa n'igisaka icyo gihe umwami w'uburundi yaguye muri ibyo bitero nubwo urwanda rutafasha uburundi ariko urwanda rwatsinze uburundi basubira iwabo kuko icyo bari bagamijeho bari baje kugirango bahanagure urwanda muri aka karere kuko bisyize hamwe ari ibihugu bine bat urwanda turuhanagure ubutaka bwarwo tubuga bagabane noneho uburundi buraza burarwana u rwanda rutsinda uburundi bugesana n'igisaka ndorwayo bahita banayihanagura bayomeka ku rwanda ariko abami b'uburundi bugesana n'igisaka baguye muri ibyo bitero n'ubwo batigaruriwe ariko baguyemo ntabwo harimo u rwanda waguyemo icyo nshaka kugaragaza ntabwo twavuga ngo nta n'umwe wigeze atsundi undi kuko ntibibamo nubwo u rwanda rutafashe ubundi cyangwa ngo urundi rufate u rwanda ariko u rwanda rwagiye rwicamo abakomeye babo barimo n'abami babo ariko mu Burundi nta mwami w'u rwanda rwigeze rwica ntawu hari aho rero tugomba guhamya ngo u rwanda rwarushaga iki imbaraga ubu rundi wenda muri politike yarwo reka wenda tuyihamye gutyo iyo amateka y'ibitero byo kwagura u rwanda akomeza nkeka ko ubu n'uburundi tuba twarabufashe kuko amateka cyangwa nabwo baba baradufasha wahaha u rwanda ruratera ntiruterwa ayo mateka nta u rwanda filozofi yabo ni ubutarushwa n'ubutanishwa byanga n'igihe ushobora kubivugukanishwa ubwite nka hehe rero ujya guhiga n'impeshyi abazibigega aciye mu myaka magana atanu mirongo inani n'itatu u rwanda rwamaze ruri mu biteru n'ikindi gihugu kigeze gitsinda u rwanda nk'ikiye bikoze bakaza igihugu cyabo cyahanaguritse na nuwe imbaraga abanyoro bari bafite abategetsi babo bitwaga abacwezi zazimye moamu gace k'ubugande kandi abacwezi bari bafite ibihugu bigera mu bari bafite icitwa bukede bafite icitwa toro bafite ubunyoro bafite icitwa busoga bafite na nkore ibihugu bitanu barabyigaruriye wikuva icyo gihe mu gihumbi magana ane mirongo ine na kane ku ngoma y'umwami iseka mutabazi wa mbere abanyura u rwanda rwarabatsinze bahita batakaza imbaraga burundu no muri aka kanya ntibarongera kuzuka icyo ni cyo gitero gikaze u rwanda rwahuye na cyo rwa mbere icya kabiri ni igitero cy'igihumbi magana inani icyenda gatanu na ko igihumbi magana atandatu icyenda gatanu cy'ibihugu bine u rwanda ndorwa uburundi ubugesera n'igisaka byaraje umwami witwa kirimo rugo arabitsinda buri heno arangije ashyiraho umugano uvuga ngo u rwanda ruratera ntiruterwa u rwanda rutigeze rutsindwa icyo gihe rwongewe gutsindwa mu cyere gitero nta na hamwe gusa cyo kora icyagiye kibaho navuga ni uko hari uduce u rwanda twigaruriraga ibihugu u rwanda rwigaruriraga bene byo bakongera bakabisubirana bakigomeka u rwanda rukazasubirayo koherezaho ibindi bitero ariko nta gihugu kigeze gitera u rwanda ngo ngo rugitsinde ntacyo ntacyo tuzi mu myaka magana atanu mirongo inani n'itatu u rwanda rwamaze mu bitero nta na kimwe u rwanda rwigeze rutsindwa nturise ubwo urumva ngende mpamye ngo u rwanda ngo burundu bwatsinde u rwanda ngo kuba watsinda u rwanda ubwo ayo ubuto bw'ibuye ariryo urwara nabo bumva ko batsinda u rwanda bazagaruke mbabwire iki ariko seri tukira aho ngaho wenda nta gihugu cyaba akana ku rugero urugero urunguru rwo hasi cyane bishoboka ntiburamo akantu k'umwihariko tukiri ku rwanda n'uburundi muri icyo gihe cyakira amateka yawe mu bushakashatsi bwawe ni nk'agakayi gakoresha agatekinike ka danje kakoreshejwe kuri sayidi zose haba ku burundu guti uburundi bwari buri seriye kuri kano kantu mu ntambara si byo ni ukurwanda ubwo nshyizemo nk'akantu nk'utuntu n'utundi reka reka nkubwire abarundi imirwanire yabo yashingiraga ku bintu bibiri baravugaga ngo turwanire ubutaka bwacu batabudutwara icyo ni cyo mbere icya kabiri bakarwana ibitero by'ubwiyahuze niko abarundi babagaho ibitero byo kugundira ubutaka ibitero byo kugundira ubutaka n'ibiterobybwiyaui mu Rwanda urwandabo bagiraga filozofi nyinshi zitandukanye iyambereaiitero by'ubwiyauzi mu rugamba nta kizera agenda afite cyo gutsinda n'impe cyangwa nyiri ntabwo mu rwanda ibyo bihe bihaba habamo ubutarushwa n'ubutanishwa umunyarwanda agenda afite ikintu kimwe cyo gutsinda icyo ni cyo cya mbere ikindi cya kabiri muri filozofi y'u rwanda bagiraga ibitambo byinshi tutavuze ibyo kugundira ubutaka si hehe kugundira ubutaka ni ukuvuga ngo tuzaba ku butaka bwacu gusa gusa nta kindi ikintu ngera ariko ntacyo da nta kindi noneho u rwanda bo icya mbere cyo bagiraga abanyarwanda bakundaga kurwanira mbere na mbere dominasiyo kuganza aka karere bakaganza akarere wo bagira izina izina yo kuriharanira biraruhije naho burundu iyo bashakaga ngo ubutaka bwacu tubuharanire nta kwaguka nta kindi ariko u rwanda ruvuga ngo tubwagure no muri aka karere tugire iki izina ni nk'aya makipe ujya ubona aba mu cyiciro cya mbere ukajya kumva ukumva ikipe ngo iraharanira ngo ntazava mu cyiciro cya mbere nta gikombe nshaka nzahame amaho ngaho gusa hakaba n'izindi ujya kumva ngo z’iteka ryose ziharanira kugwiza iki ibikombe urumva rero abo bantu baratandukanye ikindi cya kabiri u rwanda bajyaga gutera ibitero bamajije kubyitegura ku buryo bagiraga ibitambo byinshi andi mahanga atanagira icyambere igitambo cy'umutabazi w'umucengezi na ko w'umucengeri wamenaga amaraso yo kugira ngo u rwanda rwigarurire amahanga u rwanda ni rwo rwabugiraga wenyine ikindi cya kabiri itatu filozofi yo kurekura u rwanda rwatangaga ibintu byinshi kugira ngo umwanzi warwo acike intege agabanye amakarikari agabanye urwango yanga u rwanda urumva ko u rwanda rwubatswe no kurekura ibyo barakoraga byinshi babihaga abaturage kugira ngo umuturage yumve ko atekanye ashyigikire leta ye kugira ngo atazinjiza ibyicu mu gihugu ibyitso mu gihugu icya kabiri u rwanda rwahaga ingabo zarwo ibihembo rwabahaga imishahara imishahara y'icyo gihe zari inka kugira ngo ingabo zabo zihore zizeye ko igihugu umwami igihugu gikunda ingabo icya gatatu u rwanda rwakundaga abaturage b'abanyamahanga barujemo baba bahunze baba aho baciye cyangwa baje guhaka cyangwa aho banyaze bigatuma abaturage b'amahanga akunda u rwanda bityo bakabona kujya gutera iwabo nta muntu ubagoye urumva rero yuko u rwanda rwagiraga sitarategi nyinshi zituma nta mahanga ashobora kuruhangara kandi ikindi cya kabiri abanyarwanda bohoraga biyungura n'ubwenge mu bintu byinshi kuko burya mirongo inani ku ijana yubatse ubwenge bw'abanyarwanda filozofi kandi ifirozofu ubwayo irarema ntabwo ari ikintu kiri figise gishinze aho ngaho kitageguka ahubwo ihora irema irema yiyungura buri munsi ngo ubwo nguyu aha nabyukiraye amahanga bigira ni make cyane ikibazo nabajije utuntu nashakaga ni nk'uko ujya kumva barabuze bati umunyamerika atiwegeze mu ntambara yo mu mazi ashobora no kumara ukwezi aryamye mu mazi atuburuka atuburuka rwose ntiwamukira bakongera bati wenda murusiya ati tekinike yawe utasi mu rugamba atiyongera kwicika kujegeza ndashaka kumva hagati y'urundi n'u rwanda udutekinike twari turi bamwe barushaga abandi niba atatuze reka ntukwereke icyambere abanyarwanda bari bazi kunyaruka kwiruka kuko itorero u rwanda rwagiraga ryatozwa ibi byose burundu ntibarugiraga mbere na mbere mbega wenda mu mvugo yahuranyije mu rwanda bagiraga isuri rya gisirikare ritoza byinshi ariryo ry'itorero ni itorero itorero ryagiraga byinshi ryatozaga ariko bakagira n'umwihariko w'imyaka ibiri batozaga imikino njyarugamba icyo ni icya mbere ikindi cya kabiri birumva ko umuntu watojwe agatozwa kurasa agatozwa gusimbuka agatozwa kwiruka ntahwanye n'umuntu bakubwiye ngo fata umwambi uva udu kujya kurwana utazi iyo bijya n'iyo bigana icyo ni icya mbere ikindi cya kabiri abanyarwanda bari bafite filozofi yo kurema ibicu ambuje kuko dukurikije n'abantu bajya babibona mu mafirime abantu bakiriyeyo barwanaga barashesha imiheto barateganaga bakarasana barebana noneho rero mu gihe banyarwanda wa barasanaga n'abandi baberebana abo barasaga hanini b'abanyarwanda babaga ribiyemeje kuba ibitambo by'imirwano naho abandi bakazenguruka urugerera aho abantu barimo kurwanira ukajya kubokabona zangabo bagiye gufata bazitaye mu gico hagati bakabamarira ku bose ayo mategeko y'imirwano meza atyo nta mahandi ngayandi yari ayafite ikindi noneho gikomeye kiruta ikindi abanyarwanda bagiraga ikintu bita kwiyemeza no kudatezuka ku ntego biyemeje icyo cyonyine ni ikintu gikomeye kibuta ikindi si bwo bwiyahoze hubwo ubuye ntabwo ari ubwiyahoze kwiyahura ni ugupfa Rwanda udafite sitarategi abanyarwanda bityo bavugaga nibyo nakubwiraga bararwanaga babona bagiye kuneshwa bagasubira inyuma bakajya kwiga ubundi buryo bakongera bakagenda mu by'ukuri rero mu gihe abanyarwanda bo bajyaga kwisuganya ngo basubire gutera abandi bavugaga ngo abanyarwanda twabatsinze bakajya kwirara nicyo nshaka kukubwira wumva ko kudatezuka guhora wininjiramo agafu ni ikintu gikomeye cyane noneho rero no kuburwanira dominasiyo regionale kumva ko kuba guhora uru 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 uwa mbere ari umuntu utazakura kuri uwo mwanya icyo byonyine byabahagije kuruta ikindi kuko burya u rwanda u rwanda nta u rwanda ubundi bituruka mu runyamisiri ni ijambo rivuga isunzu rya samusuri yavuze isunzu rya samusure abazi samusuri murayizi ni oheidi guhora hehe ku isonga kuba isumbwe wakwinjira mu kinyarwanda ukumva rwanda ni ukwanda kwanda rero ntabwo ari ahantu kwanda nukuntu nuko niuko ngo buri munyarwanda yahoraga yaguka mu bitekerezo atekereza ubukuryo bwose yakoresha kugira ngo ahangane n'abanzi b'igihugu urumva rero ubwitange bw'abanyarwanda nubw'ibihugu barwanaga nabyo iki urwanda bituruka mu kinyamisiri cyangwa se hubwo urwanda no mu kinyamisiri ushobora kumva icyo bishatse kuvuga ndi kubisobanura neza uvanga ngo u rwanda bituruka mu kinyamisiri weya icyo oya ntabwo twabivuga gutyereka mbigorore neza ni uko ngo izina u rwanda iyo ugiye mu kinyarwanda bivuga iki no mu kinyamisiri bibamo bikavuga gutya yego nk'iyi bishaka kubona niho niho hariya ni nk'uko ushobora kurisanga ni nk'uko uzajya ushobora gusanga ahangaha hari ijambo tuvuga gutya wenda tuvuge nko kubyigana iyo ugiye mu kirundi usanga ari ibindi bivuga ibindi bintu yego twakomeje uko nuko yavuze ati mu bintu byose mwavuze kuri iki kiganiro ugahabwa ku kiganiro turiho twabasomeye ati mwavuze kuri aragisi kagame atari ku busanzwe ni uduki umwemeraho ni iki umwemeraho kuri aragisi kagame kagame ni umugabo nemera ijana ku ijana kubera iki niwe watanze ibirari by'amateka y'u rwanda yabyandika ahuzagurika byabyandika atabikubitaho umusumari ariko ibyo ijambo guhuzagurika naryo byakubera ibibazo ntoya hari n'uwavuze ngo uramupenga asuruwuhe ntoya ngendemo kuvuga ngo navuze ngo mbego ubwo ndavugira abantu benshi yabyandika ahuzagurika yabyandika abicamo ibice yabyandika uko bitari yabyandikamo igice yabyandika atabyuzuza ariko nibura twebwe abanyamateka biki gihe yaduhaye umurongo yego uduhura urugero rw'ubushakashatsi kugira ngo ducukumbure aho yatebye tuhatebuke aho yafungiye tuhafungure kugira ngo abantu babashe kumenya amateka y'u rwanda muri make kagame nicyo mwemerera kuko yaratinyutse yaratinyutse nubwo yanditse mu gihe kibi kandi gikomeye akaba nubwo atana kubera inyungu z'abakuroni bari ba bari kumwe nawe ariko mu by’ukuri yarakoze umubyukuri yarakozwe ntitwe Manase ati mwazatubwire niba harabayeho umwami ukomoka mu bahondogo murakoze Umwami ukomoka mu bahondogo ntabwo yigeze atwara u rwanda ahubwo abahondogo bari bafite igihugu cyabo cyitwaga ubugesera barimo bansoro bihembe. barahari cyane umwami wa mbere urwabo w'igihugu cy'abahondogo yitwaga kanyarwanda na ko kanyabugesera mugondo ahazungurwa n'umuhungu witwaga muhondogo abo bita bansuro bihembe barahari bose barahari batwaye ubugesera ariko ntabwo bigeze baba abami b'u rwanda ahubwo babaye abami b'igihugu cyabo cyitwaga ubugesera niyo mpamvu baba ngo ni abagesera b'abahondogo undi yaje agira ati ariko sinzi aba ikibazo ku mateka sanze abera adusangiza ahubwo we ni uko yabikurikiranye akabishyira ku murongo kuturusha naho ibyo avuga byo nibyo pe ati mfite imyaka mirongo ine n'umunani kandi amateka y’inkotsi na bikara nayo mvaga nkiri umwana yewe na za mwirinya na nyakabungo hari hazwi cyane kuko niho iwacu niho iwacu kandi navutse nsanga haba inka nyinshi zitwaga inkuku n'inyambo turamushimiye ariko cyane ibyo avuga ni byo rega burya amateka y'u rwanda ubundi amateka ubwayo ntabwo ahimbwa ni ibintu biba byarabayeho ahubwo umuntu agenda atoragura hirya no hino akabikusanya akabishyira mu nyandiko kugira ngo n'abazaza bazabimenye twakomeje n'uko n'uko aha turabona neza wazambwiye ku basinga babarora abasinga babarora amateka yabo abarora ni inzu ni abasinga babarora ni abasinga bakomoka kwa burora igise cyabo cyaba n'ubundi kiba mu basinga wasangwa butaka nta ntabikwi bazwiho gusa nuko barimo bamwe mu basinga bagize izina kandi bageze kuri u rwanda ari abambere ari ubutaka ari abambere batandukanye n'abagahe n'abanukamishyo n'abagwabiro n'abagoya bo bari abarura bakomoka mu basinga basanga ubutaka uyitwaga Gabi atese mwazamuza na sanzabera ntabwo twahera ahangaha n'abandi bifuza kuvugana nawe ukaba wababwira nimero ya telefone yawe niba kuyitanga bakakubakisha nta kibazo bose gabi nubaye ndamuzi igihe yizi butare nyizi Butari oke nitwa nsanzabera jean dodeni ni ryo zina ryanjye nimero zanjye ni zeru karindwi umunani umunani mirongo ine n'umunani icyenda n'icyenda cumi na karindwi zeru karindwi umunani umunani mirongo ine n'umunani icyenda n'icyenda cumi na karindwi abashaka yuko dusangizanya umuco n'amateka y'u rwanda ndetse n'abashaka kunyungura ibitekerezo mu rugendo rw'igihe kirekire muhawe ikaze Peter ati urakoze shaka kumenya amateka y'abatsobe n'akazi bari bashinzwe ibwami bwami abatsobe bakomoka kwa rutsobe rwa gihanga bari bashinzwe ibintu bigera muri bibiri mu mateka y'u rwanda na ko bitatu icya mbere bari abanyamabanga b'ingoma b’ibwami iyo bavuze umunyamabanga abashinzwe ibintu byinshi mu mateka y'u rwanda icya kabiri ni bo batangaga abatabazi b'abacengezi bamenera amaraso yabo u rwanda kugira ngo rigarure ibindi bihugu nubwo hari abandi batabaze bacengeri bagiye bava mu zindi nzu ariko abo nibo baribanze icya gatatu nibo bari bashinzwe umuganura n'abahinzi babo muri make iyo ni wo murage abatsobo bahawe mu muco n'amateka y'u rwanda bo nta gihugu bigeze bagira ahubwo babaye abanyamabanga b'ingoma y'u rwanda n'abacengeri babo n'abashinzwe umuhango w'umuganura ati mumbarize umuvandimwe mu isanzabera ko abashubi bava kwa gashubi ka gihanga na kiriya gihugu cyo mu bushubi muri tanzania Uya uko biri kose abashubi nibyo bavuye kuri gashubi ka gihanga bakaba bari bafite n'ubundi gihugu cyabo cyitwaga ubushubi ariko muri ibyo bihugu byose byitwaga ubushubi ubushubi bwari kure y'u rwanda ntabwo biri mu bihugu byari bigize iki u rwanda kimwe n'uko uzumva n'ahandi hitwaga ibuha ibuha naho ni muri tanzania hatuye abaha ibyo bihugu byose rero aho abakoroni baziye nibyo bakusanyije byose barabihuza birema igihugu cyitwa tanzania cyabanje kwitwa tanganyika nuko ngo buriya hanze muri Tanzania hari abaturage bavuye mu rwanda bitwaga abaha baha ha, ga, baha shubi, bahinda, bahanze ubuha no bitaga abashubi bahanze ubushubi hakaza n'abahinda bahanze karagwe k'abahinda ariko mu by'ukuri ibyo bihugu byari kure y'u rwanda nta nubwo byari mu bihugu bibarwa ku butaka bw'u rwanda wavuga byari gihanga cyangwa byabasinga basangwa butaka i nkuko ushobora ngo umunyarwanda avuye hano agiye muri Central africa hakaba yo gasozi kitirirwa wenda nsanza akavuga ngo ya agasozi n'akabera ariko mu by'ukuri ari ubutaka batuyemo bwabo muri icyo gihugu ariko ntahuriro nah, bafitanye na politique yo mu gihugu cy'u rwanda yaba isangirabutegetsi cyangwa se isangirabutaka cyangwa isangiramyumvire muri make niyo miterere wumva na bo bagiye gutyo bahinga bahanga agahugu kabo ko ari uruvangavange rw'ubwo butaka nk'uko n'abandi birwanagaho mu ihangabihugu aha hari umuvandimwe yakurikiranye uko ikiganiro cyagiye kigenda cyose hanyuma nawe atanga ibitekerezo bye mu cyaze ku mateka y'u rwanda n'umuco n'uko nguko yitwa ari munyanziza ati amateka kera amata kera nta wayogeragamo niyo mpamvu umuntu ati niyo mpamvu umuntu niyo mpamvu umuntu aguhaye amata ntiyagombaga kuyasogongera inzoga zo bazirogeragamo bityo rero iyo umuntu yabaga agutuye inzoga yafataga ingata agatera ivi akayitereka ku ivi mukazana agaheha gato akayisomaho ari byo gusogongera si kimwe nibi byubu byo mu kabari usogongera inzoga ngo inzoga ngo wumve ko iryoshye naho kera yasogongerwaga n'uyituye undi ngo amwereke ko nta burozi burimo uretse ko noneho hari igihe wasogongezaga nk'umuntu akanywa agashira inyota warabanzaga ugasomaho gakeya ngo werekane ko utari igisahira nda hanyuma urakomeza utari igisahira kabone n'iyo wabaga ufite inyota ingana iki ingana iki babona ugiye gukuka batisoma ushire inyota ikindi umunyarwanda ntawe ugomba ikindi umunyarwanda ntawe ugomba kwizera wagombaga kumuguma hafi ngo atagira icyo agushyiriramo oya ntabwo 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 ariyo miterere rwose burya umuntu waturaga inzoga impamvu bamuhaga ngo asome byaturaga ku mpamvu ebyiri iya mbere ni uko bamuhaganya inda ya bukuru kuko ari we wenzi iyo nzoga bati nta muntu ukwiye kugutanga kuyinywa kandi ari wowe we wayenze urabona imvamvu ni inda ya mbere inda ya bukuru apana ngo uraso abanyarwanda ntabwo twigeze tumenya ubuca kurogaro bwo kuroga ntabwo abanyarwanda bigeze baba abarozi ahubwo byose ibyo byo kuroga byagiye biva za tanzania za uganda za burundu iza kongo ariryo tubwiye ko umuntu wa mbere wazanye poroje yo kuroga gurinda n'uwitwaga ntuza maduna n'umugabo witwaga nkundogura bavuye muri ntuza muri Kivu kivuyepfo mu bunyabungu tuhazana uburozi bwo gucuragura mu gihumbi hasaga mu gihumbi magana ane mirongo icyenda n'icyenda hafi aho yego turabona turwanisha uburozi niyo tekinike yacu hanyuma tukurwaniriza abanza noneho ntikomeza niyo sitarategi niyo sitarategi ikomeye cyane niyo mpamvu ndagira ngo abanyarwanda n'abandi bose bakurikirana intsinzi bamenye ko gusogongera ntabwo ari ukubunga umunyarwanda akuremo uburozi yashyizemo ntabwo aricyo bivuga ntabwo ari ukutizerana Erega reka u rwanda ni ibitagaragara mwego mukabifata nk'ibigaragara ahubwo byavugaga ibintu bibiri icyambere wowe watuye iyi nzoga ni wowe wa nyambere banza uyisomeho ucurure kuko yarakuvunnye mbere yuko abandi bayinywa icyo ni cyo byavugaga bya mbere icya kabiri we waje uyikoreye ukayirengana imisozi ntabwo ukwiye kuyinywanwa n'abandi banza wowe uyinyweho muri make ntabwo ari ukugira ngo ntabwo basoma ntabwo babungwaga kugira ngo bakuremo uburozi cyangwa ngo nta cyizere bari babafite yo ni umuco w'abanyarwanda ni ukuvuga ngo wowe banze unyweho ni iyawe ushyira inyota hatagira umuntu uri gutanga kandi ari wowe wayenze ari wowe nyambere kuko burya mu muco w'abanyarwanda umuco wacu ni nkugire kandi burya umuco w'abanyarwanda ni umbera imbere nanjye nkubera inyuma wumva kuba hari abantu bagerageza guhana agaciro bitandukanye n'ibyo kuvuga ngo ni ugusogonya ngo utavuga ngo yangwa yashyizemo uburozi oya ntabwo ari iyo myumvire ya filozofi yo gusogongera mu rwanda turacyari mu kiganiro cy'amateka n'umuco by'u rwanda mwibuke gukanda sabusikurayibe kugira ngo umuryango mugari w'abakunda aya mateka tube benshi tugere ku bihumbi byinshi cyane ni uko uyu yitwa Sami adamu adamu ati ndishimye cyane ndi umunyarwanda ndi muri aziya wambwira ku mateka ya kimenye n'abazimya ki bafitanye kimenye n'abazimya kimenyi urabona kimenyi ni izina ry'abami bo mu gisaka bageze ba kimenyi batanu hari ba kimenyi rwa hs hari ba kimenyi getura hari ba kimenyi shumbushu hari abakimenyi musaya abagize abakimenyi bagera muri batanu ayo ngayo ni amazina y'abami bo mu gisaka ariko muri abo bose ba kimenyi bakaba baragiye bagira ibisekuruza byabo birimo uwitwa kimenyi cya Ruregeya urwa rwanda haryo waruvuze n'indi eeeh kimenyi na bazimya ni eeeh kimenyi cyabazimya baruregeya rwa mugesera wa muzirankende wa ruhinda rwa kazi kabo ni ukuvuga ngo uwitwa abazimya ari mu gisekuruza cyabagesera bo mu bazirankende ariko kimenye akaba ari izina rusange byaba ry'abami bo mu gisaka muri make ntaho bahurira kimenye cyaruregeya rwabazimya Mugesera wa muzirankende waruhinda rwa kazi muri make wumva ko bazimya ni umwe mu bisekuruza bikuru bikuru byo mu bagesera bazirankende ariko kimenye ryo ni umwihariko w'abami bo mu gisaka atese yitwa amine hateye isi hari icyo muzi ku mateka y'abagunga murakoze abagunga abantu ariko urabona ko babaze ibibazo birasa ku ntego bamaze kumva bamaze kumva twamaze kujya hirya no hino mu nguni zose z'amateka icyo umuntu yiyumvamo kiri ku mutima we agahita acyandika reka reka mbere y'uko nkomeza nsubiza icyo gitekerezo nako cyo kibazo reka mbanze mpe abadukurikiye agatekerezo ngiye kubaho igitekerezo kivuga ngo iheneye ku rushashi nkise ngo ihene yo na negeze kuva kurushashi nijoro imvura irimo kugwa noneho ndagenda hari ninjoro ndi muri tagisi ngiye kubona igeze kurushashi turimo gukata mu modoka mbona umukecuru arimo arakurura ihene yamunaniye kwambuka umuhanda arimo kuyikura ishyamba yanze ageze aho kubera yuko yari yanze kuvamo iza ikaryama mu muhanda kugira ngo imodoka yigonge tugeze aho tuvamo turayikubita ivamo irasohoka iramanuka iragenda ariko mu by'ukuri reka turebe icyo gitekerezo cy'ihene yo kurushasha icyo uwo mukecuru yakoraga ni ukwiyikiza imvura y'amahindu yari irimo kugwa icyo ni icya mbere icya kabiri yashakaga kuyikiza inyamaswa z'inkazi zishobora kuyirya nimugoroba icya gatatu yayambukije yambukije umuhanda ayikura mu muhanda ngo ayambuke ayigeze mu rugo ahubwo iryamamo imodoka ziri hafi kuyigonga icyo nshaka kubabwira rero ntabwo abantu mukwiye kumera nk'iyo hene yo kurushashe ibiganiro byose tubanyuriza hano ku nsinzi nta kindi bimaze ni ukubatoza neza n'umurage dukomora ku bakurambere tubabwira ngo ntibya byari gutya ntabwo biri gutya nta zindi nyungu tugamije ahubwo ni ukubabwira ngo abanyarwanda babahabwaho gutya cyane cyane ko filozofa y'abanyarwanda ni ubutarushwa n'ubutanishwa niyo mpamvu rero uyu birori w'iki gitaramo agize ati abantu bamaze kumva ni mwumvi umenye ko ibintu byose ari ukwiga ukwigurwanda ukarumenya ukamenya ikikugirira akamaro nk'imbere nk'iyo hene yo ku rushashi bakuraga bayikura mu bisambu ngo inyamaswa zitayirya bayikize amahindu w'imvura yagwaga banayigeza mu muhanda aho kugira ngo bayambutse igenda ikaryama mu muhanda ikagwungira ngo simva aha abo mvuga ni abihambira ku moko wabuha utubutwa n'ubututsi uburebure butamanura imvura amazuru avamo ibimyira bumva byakugeza ku kiba ariko nuramuka ugize firozofi y'ubututsi nk'imyakirimarugwe uzaba uri umugabo n’ubigeraho uzageza u rwanda heza reka nsi uyu nguyu bavuze ngo abagunga burya mu mateka y'u rwanda habayeho ba mugunga babiri harimo witwa mugunga wa ndoba hakaba n'uwitwa mugunga wa ndahiro cya cyamatare ariko abo bose abo kwa ndahiro cyamatare bitwa abagunga n'abaho ukwandoba bakitwa abene mugunga izo zose ni inzu zikomoka mu banyiginya ariko aba abene mugunga nibo bakuru kuko babayeho asaga mu gihumbi magana atatu mu gihe abagunga babayeho hasaga mu gihumbi magana atanu nk'ayo nguko bose ni abanyiginya ni abanyiginya utanga ibyitekerezo cy'ihene y'ukurushashi uravuga ndakurikirana ngo ugera abantu bumve ibyo uza guherekezaho kugira ngo bumve ko bihura n'inkuru areko mise mbyumvune ngiye kukumerera nabi ntabwo ariko icyo gitekerezo utanze kirafashe iki none nsanzwe harimo abantu bashobora kuzajya abantu bakura abantu ukura mu bibazo ndimo ndakurura ndimo ndakurura mbakura mu bibazo by'amateka ba sogokuruza baguyemo yakuruye jenoside yakuriyeho abatutsi hagapfa abantu basaga miliyoni ndimo ndabakurura ngo ubunebwe abantu muterwa no kuba mwumva ko hatari iwanyu buvemo filozofi ufite yubatse u rwanda yongera ingaruka noneho harimo abagungira abihambira ubuhutu ubunyenduga ubututsi gusa bimaze igi ni uko ni uko yaje agira ati ati hano ntuye unywa amata unywa amata yipfutse ati hano ntuye ntabwo yahavuze ati hari abanywa amata bipfutse mu maso atari n'amata y'abakire n'ay'abakire ngo yavuze ngo amata ari oruganike n'atari oruganike ubwo arimo aravuga ahantu runaka hari ibibazo yego yego undi yaje avuga ati turakwemera urumva arangije yongera hepfo aravuga ati ariko amateka nk'ibyo uvuga umuntu yabyiga akabimenya akajya abibwira abandi nk'uko ubivuga rwose umunyarwanda aratora aratozwa agatora ahubwo nguyu no mu ishuri abashaka kwiga mwese amarembo arafunguye ishuri rihari tubigishe mumenye amateka n'umuco w'u rwanda na sila bisi irahari na rara yiteguye kuva muri magana atatu kugeza mu icaye aha umuntu agahugura ukarimbirizi ari ubutagatifu w'umunyarwanda uz'igihugu cye atazagira umuntu ukubeshya ngo akubikeho urushyu umuntu arayiga akayamenya byose bisaba gucukumbura ariko reka mboneho no kubabwira akantu kamwe burya hari ikintu abanyarwanda twagiraga muri filozofi y’ururimi abandi mu mahanga batagira hari icyo bita ubumenyi hari icyo bita ubwenge hakaba n'icyo bita ubuhanga bamwe mu cyongereza ngo ni nowu abandi ngo ni conessence abandi ngo ni intelligence ibyo rero abanyarwanda ni ibifaransa n'ibyongereza hari no w'urege hari ku hari sikirizi hari izidomu hari izidomu ibi byose bibamo ariko abanyarwanda nubwo uzasoma ngo abongeza n'abafaransa babe tinze gutya ariko mu kinyarwanda iyo ugiye kubisesengura usanga bifite ikindi kintu bivuga cyane cyane ko u rwanda ntabwo ibyarwo biba mu kuri kw’ibigaragara ahubwo biba mu kuri kwihishwe aribyo bita filozofi ntabwo ari ibintu biri fizike ushobora kuvuga ngo umuntu niba kweretse ngo kirane igitoki hari igihe umunyarwanda we hari ibindi aba arimo kubonamo cyane cyane bigaragara no mu migani bagenda baca hari umunyarwanda umwe yigeze kutubwira ngo yigeze kumbwira arambwira ngo so wimbwa ntagapfe ndangije ndamubaza intego ngo ngo so ngo tata wibwa ntagapfe nikubere ikize ahubwo yapfuye akavaho ntakomeze kundanira ibibazo ati woya ati so w'imbwa ntagapfe kuko nundi murage yagusigira ntacyo amaze nkurizo uramurya wiki izo ni ingero zishaka kugaragaza uburyo filozofi y'u rwanda yitse byinshi noneho rero ntakosimbu gukira aho ngaho siho abatoya muri iyi minsi ugikunda kurangiza ikiganiro ntise ubu ngubu umwana w'imyaka cumi n'irindwi yakumva ikihano ubu uvuga ngo iby'u rwanda biri muri filozofi si ibintu bigaragara ku buryo bworoshye niho kwerekana ko ari ibintu by'ibihatari bikomeye utakiniraho siho bahera abantu batandukanye abagabo bati ikinyarwanda kiragoye kirakomeye abanyarwanda muri ifungamurikomeza abanyamateka muri ifunga uyu ntabwo twifunga icyo nashaka kuvuga reka nze nagikomeze ubundi nashaka kujya mu rurimi hari icyo bita ubumenyi hari icyo bita ubuhanga ku aha akaza ubuhanga n'ibintu bitatu noneho rero ubumenyi ubundi ubumenyi yose usenguye mu mateka y'u rwanda ni ukurunda ibintu byinshi kugira amakuru menshi burya umuntu wahawe dogitora aba afite amakuru y'ibintu by'isi yose ariko noneho hari icyo abasabwa gutera intambwe ya kabiri icyo bita ubwenge ubwenge ni inyunge y'amagambo abiri akomoka mu kinyarwanda bivuga ngo ni ubumenyi bwenga bishaka kubunga uwa muntu wamenye byinshi wa muntu wawe dogiteri akiga ibintu byinshi hari icyo asabwa asabwa kwenga bwa bumenyi agakuramo ibikatsi akabijugunya agasigarana ibizima icyo ni icya mbere noneho kategori ya gatatu ariyo yita ubwengeye ni ubumenyi nako ni ubuhanga ni ubumenyi buhanga ubuhanga bwo buravukanwa naho ubwenge ni ubusesenguzi no kumenya kuvangura ibintu n'ibindi naho ubumenyi bwo ni ugutara amakuru menshi icyo rero nshaka kuvuga aho ngaho kuri uwo muntu ni ngo gerageza uhahe ubumenyi ariko nanone ugire ubwenge bwo gusesengura no kuvangura ibidakwiye hariya ibikwiye ubishimikire ariko uzirikane ko ugomba no kugira ubuhanga buhanga bitari biriho bikajyaho niwo muco wa filozofi y'u rwanda yitwa gabi aragarutse mu kindi kibazo ati nsanza bene ndashaka muzadukorere icyegeranye ku mitwe n'ibitero yagiye itera byo kwagura u rwanda kugeza na n'ubu ibyo tuzabikora ubundi iyo tuvuze imitwe ni ukuvuga iki imitwe y'ingabo ni za batariyani ni za batayo za batayo ni za batayo zagiye zibaho ubu se mu rwanda rw'uyu munsi hari umutwe w'ingabo dufite iyo uvuze ngo umutwe w'ingabo tuba tuvuze iki ni umutwe se inkotanyi ni batayo ubu yaba mu rwanda rwo hambere bagiraga za batayo kuko baba bagari bake ariko muri iki gihe ariko nta nubwo ari na za batayo nta nubwo zabaga ari imwe kuko na rwabo gira abafite batayo mirongo itandatu n'enye mu gihe mu rwanda se ubu ziba zizageramo ntabwo zageramo hano yari avuze imitwe ntego ni zo za batayo nyine zabaga ari batayo ariko zihuriye mu kintu kimwe bita iki ingabo z'igihugu noneho muri iki gihe babisimbuje intuza imvugo ni ukuvuga ngo uwo hari batayo imwe ya bcd sinzi ukuntu mu gisirikare babibara byose bigahurira mu ngabo zitwa ngo ni ingabo z'iki z'u rwanda zitwa inkotanyi noneho rero ubundi reka mbanze muha amakuru mbere y'uko tuzakora icyegeranyo ubundi mu mateka y'u rwanda haba hamaze kubaho imitwe y'ingabo ijana na mirongo irindwi n'umwe kuva kuri gihanga kugera kuri perezida kagame habayeho imitwe y'ingabo ijana na mirongo irindwi n'umwe tuvanya kera se watwibutsaho nk'itanu eee watwibutseho mikeya nk'iyo ku gihe cya none nicyo kwa bya rimana hari ingotanyi hari inzira hari intera hamwe hari mpuzamugambi ukaza aho witaga eee abakungomayamusinga aho bitaga indugaruga hari aho bitaga n’inzirabwoba tugiye kwa kwa rwabugira aho bita ingangururamajwi ibisumizi imitwe y'ingabo myinshi mpuzamihigo intaremba ababito ababaga abatabaga inkoramaraso byose yari imitwe y'ingabo uhari inkora amaraso zariho ku ngoma y'umwami witwaga witwaga kirima rujugira afite izitwaga inkoramaraso nyamahanga no kwa yuhimaza impaka nkoramaraso zari zo kwa yuhimaza impaka yarafite inkoramaraso akagira ababaga akagira abitwaga batabaga noneho reka ngo ibaze ikibazo umutwe witwa umutwe iryo zina ry'uwo mutwe ryemezwa ryari uvuzemo intera hamwe uvuga impuzamugambi ni inzirabwoba ni inzirabwoba ubwo siyo yari imitwe yemewe ku ruhe rwego urwego rw'isi urwego rw'igihugu si ngaho uko zemerwaga n'igihugu zemerwaga n'isi rwose icyo baba bakubiyemo nicyo cyitwa ngo ni ingabo z'u rwanda sibyo urabyumva icyo bita gikubiyemo kiba cyitwa ingabo zibahuriye mu cyo bavuga ngo n'iyo ugiye mu Burundi bavuga ngo ni ingabo z'u Burundi ariko zikaba zigiye zigira amabatayo amabatayo rero aba ari roko ni nk'uko ushobora kumva ingabo z'u rwanda iyo zivuye aha zikajya muri sudani cyangwa santara afurika ntabwo zigenda zitwa ingabo z'u rwanda zigera zigahindura izina zikitwa ingabo za ki za amisomu za za monika urumva bitewe n'uko bitewe n'ubutumwa zagiyemo wumva rero ko bari kubona nshatse kuganisha uvuze muri icyo gihe iyo tujye mu mateka ya jenoside yakorewe abatutsi muri iyo myaka ya za mirongo icyenda n'a nibwo umutwe w'interahamwe washinzwe ndetse amateka atwereka ko wagize imbaraga zikomeye cyane ku buryo mu gihe cya jenoside wari hari umutwe w'ubwawo ntabwo wari wambaye imyenda ya gisirikare keretse abayibohoje cyangwa abayambaye mikeya ariko bo bagaba ari abasivire bafite n'intwaro ndetse n'ibikurikiranye ibiganiro ku mateka cyangwa se inkotanyi zivuga ku mirwanire kuri urwo rugamba bavuga ko bigeze icyenda kane mu gihe cyo kubohora mu gihe cyo kurokora abatutsi bicwaga bagize ibibazo byo gutandukanya umusivire imirahamwe ariko ifite n'imbunda ntitekana imagarerereka tujye mu yindi bibazo nta gutangirisha n'inyambo gusa nisubize uwo muntu habayeho imitwe y'ingabije mirongo irindwi n'umwe kuva kuri gihanga kugera kuri perezida kagame ubutaha icyo kintu uzareba ahantu tucyandika tuzasunduranye wajya niyo yakwinjira mu biganiro twakoze akandikamo ngo imitwe y'ingabo ijana na mirongo irindwi n'ine twara irondoye twara irondoye mu mazina gusa ni impamu y'imari niba twara irondoye yose twajyana n'ukuntu umutwe w'ingabo wa geze wa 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 mbere watunze imbunda mu rwanda ibyinigiri ibyinigiri ariko buriya icyashatse kakuvuga ntacyumvise mbere yarashaka ko tuzajya kuri detaye imitwe y'ingabo n'umwami wazo nibyo zakoze mbere yanandike nshaka ntacyumvise atarukungu ni ukuzirondoro gusa nkuko turimo kuvuga iby’interahamwe hamwe zakoze muri make niby'inkotanyi zakoze muri make nabyumvise naho arimo kuganisha urakoze cyane atari ko ujye wibuka no kuvuga aho wakuye aya mateka ni ingenzi cyane ku muntu nk'aho ukora ubushakashatsi ugomba kwerekana biyogarafi bi atabaye ibyo buri wese yajya avuga amateka kuko abishaka reference plise yitwa izina ryo ku isoma ni abashatse gusetsa abantu ngo yitwa reka musubize icya mbere no ndumva ari nyamuzavuba kuko yaba twaratangiranye ntabwo aba abajije icyo kibazo nyamuzavuba ubwo suku mutuka ntabwo ari ukumutuka niyo babivuze se mu cyongereza yawe ni ukamazi cyangwa umudimu mugihe uvanse ngo ni umudepita ni umuntu ukiza ugitangira ntabwo ntabwo ari igihe ntabwo ari ukubutuka ahubwo icyo nshaka kumusobanurira ubushakashatsi ku muco n'amateka y'u rwanda mu mazina y'imyaka makumyabiri n'itatu bishaka kuvuga ngo ni arashakashatsi icyo ni icya mbere icya kabiri ndanandika maze kwandika ibitabo mirongo icenda na bitandatu bimwe uzabishake hari igitabo citwa imizu y'u rwanda cy'amateka yambere y'u rwanda hari igitabo citwa intwari z'imbanza zubatse urwanda ugaa igitinyiro cy'amateka ibikorwa by'abami n'ingoma zabo n'abaperezida akazi kitwa iyoroka ry'abanyarwanda inkomoko y'imiryango migari ni igitabo kivuga ibisekuza by'abanyarwanda nuko bororotse akazi kitwa mu buco mu buvanganzo hari icyitwa nkurangira u rwanda igihugu cya imana, hari icyitwa umushyikirano umuco n'amateka y'u rwanda hari icyitwa nyiramaga nyiraruganzu inkingi imwe ikoze umuco n'amateka y'u rwanda n'ibindi n'ibindi ariko ibyo byose ni ubushakashatsi ngendanwura bwanditse muri ibyo bitabo ariko kuvuga ngo hari ibindi bitabo nifashishije birahari ariko se wumva ikurondorera ahangaha numva atari wo mwanya wo kubirondora ahubwo wowe uzashaka ibyo bitabo nanditse numara kubibona uzagenda unabona na be n'ibitabo by'abandi nisunze kugira ngo ngire kuri ubwo bushakashatsi ninyimijwe n'ikaramu ntiramburura genda ushake ibyo bitabo usome uzabonaho nsanzabera nawe akura ubwo bumenyi bw'amateka asangiza abakunze ba insinzitivi muri mugoroba niba bakunzi ba insinzitivi nsanzabera ari kuvuga niba utarakanda sabusikurayibe kugira ngo ube umunyamuryango wacu kugira ngo dusangire aya mateka wabikora bityo umuryango ukaguka yitwa mberani uwamariya ati gahorana imana nsanzabera narakoze cyane nawe muyihorane kandi ukomeze utujije ukomeze utujijurane ubuhanga ufite ati nifuzaga kumenya mu bihugu uwavuze byabayeho mu rwanda sinumvise uvuga ubuganza icyo gihe ntabwo ubuganza bwari igihugu nkunda kumva iyo uvuga amateka ndagushimye cyane akabuye igitekerezo cyiza burya buri gihugu cyo mu mateka y'u rwanda cyagira guturere ariko ibihugu byagira guturere ni ibihugu binini ubuhugu butoya bwo ntibagira uturere ahubwo bwagiraga imirenge ni uko ngo nicyo nshaka kuvuga ubuganza ni akarere kabarirwaga mu gihugu cy'igisaka igisaka cyari gifite uturere dutandatu hari icyitwaga ubuganza bwepfo bw'abagirwamagana ubuganza bwa ruguru muri gatsibo y'uburengerazuba ubuganza bw'urasirazuba muri kayonza hakaza icyo bitaga gihunya gihunya ni muri gihunya ni muri yo hafi zegera za kirehe hakaza migongo hariya muri ngoma na mirenge muri ngoma y'uburengerazuba hariya za za gashanda za saa kihariya wumva yuko rero ubuganza n'ubwo mu kinyarwanda bivuga ngo ni ubwami buganje ariko ko ari akarere k'ingoma y'igisaka hari n'ibindi bihugu byagiraga uturere urugero nk'igihugu cyandurwa cyagiraga uturere tune banza ari dutanu cyangwa tunereka turebe hari akarere kitwaga ndiza hari akarere kitwaga amarangara hari akarere kitwaga amayaga hakajya n'akarere kitwaga akabagari ibyo ni ibihugu byabaga mu nduga ikindi gihugu cyagira guturere ni igihugu cy'ubungwe cyagira ubusanza bwa ruguru ubusanza bw'epfo hakagira ubuyenzi hakabaho nyaruguru ndetse n’ubufundu wumva yuko ibyo ngibyo yasobanuzaga n'umva bisobanukiwe ubuganza ndetse n'ubufundu n'ubufundundugamarangara utwo twose twari uturere tw'ibihugu bikomeye bikomeye byari binini mu mateka y'u rwanda aha akoze cyane undi yavuze ati umusizi yitwa kamikeliya ati yo umusizi yari umwarimu wanjye muri kigali international akademi musuhurize aha uri aho keliya uba he kubabuze nuko ni uko ukomeza wowe n'umwarimu nako uw'umunyeshuri uri hano ku nsinzi TV ndetse n'abanyeshuri benshi nigishije muri kigali international Academy ndabashuhuje imana y'u rwanda ihurana namwe ariko muzakomeze kariya umuhamagare n'abandi twimwiganye benshi benshi ubahamagati ku nsinzi TV umwarimu wacu w'umusizi aracyahari ariko uretse aho wigishije ntahandi ntaho watanze amahugurwa nk'ishuri kaminuza iki ntaho njye nigishije muri kigali international akademi gusa niho nigishije ahandi ngenda ntanga mu makaminuza za university of kigali haraho n'aho ngaho ngendanhanga ibiganiro za inirac n'ahandi hatandukanye bijyanye no mu itorero ry'igihugu n'aho hagenda hatandukanye aho ariko n'abaye umwana umutoza ndabona n'uwambaye n'umupira w'umutoza mu itorero ry'igihugu umurage w'u rwanda umva ari uko rero aho ngaho naho honyine nigishije nitwa umwarimu nk'abandi barimu ariko ahandi nkora za tereiningi zitandukanye haterininga abantu ahangaha ariko hari umuntu mu ijisho ati iki ngo twamubeshye ikivugo mvuze ko azagukuramo ijisho kuko niwe utuyoboye hano ngo twamubeshye ikivugo kuko tuzamuhimbira ikivugo hanyuma akadutura inzoga uramuzi ubu n'indyo ushaka ikivugwa yavuze muracyandimo ideni ry'ikivugwa cyanjye ryewe kanyambu aha ni kanyambu twakomeje yongeye hati ati murakagira igihugu bene imana mwe murakoze ati nubwo intiti itekerereza ingoma yanyibagiwe ubwo n'icya kivugavugaga ariko ndabashuje cyane ati kandi mbashimira ko mwatumye menya amazina abiri mu gihe nenda kujya muri pansi pansiyo ati ko mfite imyaka mirongo ine n'umunani kandi narakabaye narabyize ndumwana amazina abiri yamenye nsi ndayumva neza ati kubona amenya icy'izina rwanda rivuga ngo anyanya arakomeza ati ikindi namenye ni uko mu nkotanyi twakoreshaga buri gihe ijambo amahe amagambo abiri yavuze yamenye mu biganiro byacu ni inkomoko y'izina rwanda ati ni ijambo amahe ati kandi ikindi iki ntiramenye uko mu nkotanyi twakoreshaga buri gihe ijambo amahe dusobanura abasirikare bisobanuye abasirikare nkubonye amahe amwe aciye hano ati kandi n'ubu buriya ariko ndahamya ko ababizi icyo rivuga ni mbarwa cyane cyane ko nanjye narimenye ari uko urivuze wakoze cyane cyane ati nk'iyo ushatse kuvuga ngo komanda w'abasirikare uravuga ngo umukuru cyangwa se komanda wa yeah. ariko nivyo abasobanuye uh, neza yuko ariko amahe ubundi uundi mukinyarwanda ninka ariko zigira umubare kuko zigira ubwikube kugira ngo ariko nyinshi nyinshi zigira zisaga sa 16 ubiye mu mibare yuko abanyarwanda bagendaga bazibara usanga ari nka zirenga miiyoni 16 nizo bita amashye noneho rero kanyambara koze ndagushimiye kanyambo ukunda no gutanga ibitekerezo byiza ariko noneho wikwihisha jya habona nkubone mbone ni kugushakira ikivugo igaragaza igaragaze ikibazo wowe uragenda ukiyihisha nta kugaragaza uravuga ugatanga ibitekerezo byiza ariko noneho jya habona noneho ntangire nkumanuke urwego ubere uko ubujitekuru tuntuze amahanga igihe wagiye ubiha n'ibindi byivugo byiza by'ubugabo kanyambo jya ryahabona nkubone ariko ubundi ngushakire icyivugo rwose kanyambo kanyambo nyamara nyamara ushobora gusanga ashobora kuza kuzagaragara aho ushobora gusanga tumurimo amadeni turi benshi tumurimo amadeni turi benshi wese ntaryo aturimo reka tuzare ukuntu bizagenda ntacyo gusa nicyo nshaka kuvuga yumvise najya ahabona mubone ariko atanga ibitekerezo byiza bishimishije hanyuma ikivugo cye tukimushakire nibyo ati mukomeze inshuti mukomere inshuti mbese ibyerekeye iyirukanwa ikinagazwa isenywa inyagwa n'iyicwa ry'abatutsi urusorongo kugeza bakorewe jenoside muri icyenda kane icyo gihe kirie mu mateka y'u rwanda icyo kibazo narakibonye u urwanda rwagize ibihe bitanu mu mateka yarwo hari amateka ya mbere y'u rwanda hari amateka y'ihangwa ry'u rwanda hari amateka yubakwa ry'u rwanda hari n'amateka y'isenyuka ry'u rwanda no kongera kubaho k'u rwanda nuko ngo rero amateka ya jenoside n'ishusho bikwanwa n'urwangu rw'amacagubiri n'urw'abatutsi ari mu gice cya kane gihera hagati y'igihumbi magana inani icyenda gatandatu icyenda na gatanu kugeza mu gihumbi magana inani magana cyenda mirongo icyenda na kane ni ukuvuga ngo aho ngaho n'icyo gice amateka y'u rwanda ayo meza aricyo abarizwamo ni igice cya kane cyaranze ubuzima bw'u rwanda kuva ahasaga muri magana atatu kugeza uyu munsi muri bibiri na makumyabiri ubwo turi kuganira iki kiganiro mpayimana isidoro yagarutse ati mwaramutse wampaye inka nuko nuko digira amashyo n'amagana undi aragarutse ati ese ubundi muzi ko hariya hubatse convention center mubona hahoze urugo rw'umwami witwa ndi ubwo azadusubize azadusubize nibyo birashoboka kuko hano hari igihugu cy'ubwanacyambwe hashobora kuba haratuye abami baho ariko uwo nzi wa nyuma witwaga nkubaya nyabakonjo yatuye hariya i remera hariya hari sale motoro hariya hari sali motoro na gare y'iremera na sitasiyo hariya mu giporoso ndetse no kuri iriya hoteli iri hepfo hariya zose harya hari urugo rw'umwami witwaga nkuba ya nyabakonjo ariko inzu y'irembo rye hakaba hariya muri sale motoro muri feruje hariya hari ikivumu gikomeye batajya barimbura muri make ntabwo ahubwo azatwibutse adusobanurire neza umwami watuye hariya muri komvesheni uritwa de jazikazi babwire bavandimwe ku biganiro byose murimo gukora ku nsinzi tuvi n'umuvandimwe nsanzabera mbere na mbere jembi sabira imbabazi ko tutigeze tugira za komensi ahubwo muri kominote komyuniti hano yuke ya midi rwose ibiganiro nasanzabera turabisangiza cyane maze tukanajyaho na bamwe tukagira vacochart za zo mu biganiro bitandukanye ariko maze iminsi mbona ko mubana imwe jemeka nyamwo nawe yabasangije ibyiza byo gukora ibiganiro byimbitse ku muco nyarwanda ibyo niyitwa bosco mu gihe ngana nyabaye umuryango West Midlands lansi rwanda ni komyuniti turabashimye abo muri amerika bagize icyo gitekerezo cyo gushinga umuryango ndetse bakajya basangizanya n'ibi bitekerezo nibyo na baysanzyieeezuana insinzi TV uzagenda ugira uryo ariko nubwo iki kinyagwa cya Covid cyatujaje kikatuca niumuban wacu twa dufitanye ariko buri burigihe kizagira tureme za konferansi zikomeye cyane tujye dukora ibitaramo mu mahoteli mu ma ku buryo twica turi abantu ibihumbi n'ibihumbi tugataramira ku mateka y'u rwanda yemwe namwe muri kure burayi amerikaziya nsanzabera arahari n'imigara ngiye kwimesa inkingi ntihanagure nimuhamagara nzazamahamiriza reka dusozereze hano igitaramo cy'uyu mugoroba ngira ngo ako karakanyuzeho kandi isaha ni yindi ni saa moya z'umugoroba muzajye mukurikirana insinzi TV Rwanda musizi dutaramo naurwanda yarmusize nsanzea intit itekerezo ingoma ibyo mvuga byose muzajya mu mubisanga mu bitabo nanditse imizu y'urwanda intwara z'imbanza ugahamye igitinyiro in u Rwanda kongera kubaho iyoroka ry'abanyarwanda inkomoko y'imiryango migari bijyanye umuco n'amateka y'u Rwanda ngaho rero ni nimwishyuke mu Rwanda umu imana y'u Rwanda ihorana namwe nahejo isamoya z'umugoroba